arije nanyweye inzoga nzamuka kuri 40 mu muhanda hagati imodoka zikaza zikamfungira mu feri abantu barantuka va mu muhanda mutima namurambira ngo wagiye ku ruhande ko wasanga uri muzima ahubwo kaba ari gugiye gupfa wabaga uzi ko wapfuye ndarenze ko napfuye je noneho njya ku ruhande ndabyibuka nkaho byabaye ejo barababwira ngo wica umututsi ntabwo amwica ngo arangire umwica ni buri mese 3 bakavuga ngo uwica umututsi aramuraza ibi ni ubugome bigishijwe n'abarundi kuko abarundi bo bicaga abantu bakafata abantu batatu bakabacumekeranya ibiti mu mbavu bakabasogota ibiti bakabashyiraho nka brochette bakabagira ikiraro bakabajugunya mu mazi bakire bazima uko bica umututsi baramuraza nicyo cyabaye kuri mama nawe baramuraza baramutemye umubiri wose ku buryo n'umugabo we yatinye no kumwegera urumva twagezeho twiga ikirundi muri genocide ku bintu bavugaga warabazaga tibure bavuze ngo iki ati neho bazamutse so bakurikiranaga ikirenge bari bazi gutrackinga gukurikirana aho umuntu yanyuze barabahigi bakomeye noneho ugasanga interahamwe zo mu Rwanda zo ni nk'abana ntago barimo bo bakurikiye abarundi kugira ngo babigishe uko bahiga umuntu noneho nibanamufata bakabona ntibamwishe ariko bamuciye amaguru bamurekeye aho ngaho bakazagaruka ejo bakamuhorahoza none interamwe yazajya kumwica ati nkunda tereka reka reka uwica umututsi aramuraza bari bafataga abana batoya ibyo byo gusekura abana mu masekuru birazwe cyane rukumbere hari abagore b'interahamwe bari bashinzwe gukora icyo kintu bagafata abana nkuko wafata inkoko nyinshi bakabazana bakabatereka mu isekuru bakabasekura nubona umuntu hari yatoragura amashashi yirukanka pay respect ujye wubaha abantu kuko njyewe nagarukiye hariya nagarukiye hano gutora amashashi ntabwo wakumva ibi bintu byose mvuga ubirebesha amaso ubirebesha amaso ukomeza ubeho njye nari umusore mutoya urumva nari ngikura nashyizeho vision nagize vision yo kuzica interahamwe 1000 nare kandi ibintu nari kuzabishobora ashaka kuzaziyicira nawe ndashaka kwica abantu 1000 abo 1000 na rimwe yego reka nsuze kandi mwifurize ibihe byiza ku Kisimbi TV nizere yuko umeze neza nizere yuko ahuri mu bice binyuranye by'isi ubuzima bumeze neza niba utameze neza kandi ndagukomeza nkubwira yuko isi tubamo niko bigenda uyu munsi bari byiza ejo bikaba bibi uyu munsi bari bibi ejo bikaba byiza kubera imana mu buzima ducamo iteka n'iteka ntitubura ibidushyira hasi ariko tugomba guhaguruka tukumva yuko hejuru ya byose hari imana ndatangira ikiganiro nkomeza buri muntu wese warokotse genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda mu 1994 ni genocide yatwaye ubuzima bw'abarenga miliyoni mu gihe cy'iminsi 100 gusa uyu munsi turi ku munsi wa gatatu mu minsi 100 yo kwibuka nkuko leta y'u Rwanda yabishyizeho ndetse n'itegeko nshinga rikaba ribyemeza tumaze imyaka 30 twibuka abacu baburiye ubuzima muri iyo genocide yakoranywe imbaraga n'ubukana budasanzwe ugereranyije n'izindi zabayeho ku isi n'umwihariko wa genocide yakorewe abatutsi niwo mwihariko udasanzwe mu minsi 100 gusa hagapfa abatutsi barenga miliyoni nawe ngira ngo wakora imibare ukumva ugereranyije ku munsi abo abapfaga bari benshi cyane kandi ni ibintu duharanira ko bitagomba kuzongera na rimwe mu mateka y'u Rwanda n'andi ku isi nakiriye uyu mugabo witwa Makombe Theo akaba ari umwe mu barokotse genocide yakorewe abatutsi ndatangira gukomeza Theo urakoze cyane yego nyuma yo kurokoka genocide ntago byahereye aho Theo yafashe umwanya yandika bimwe mu byo yanyuzemo nubwo iki gitabo gifite amapaje menshi ngira ngo ni amapaje arenga 230 ayo ni amapaje akubiyemo inkuru ya Theo ni bike mu byo yabonye kubera yuko uwarokotse aramutse yanditse buri munsi uko byamugendekeye
ubwabyo byaba ari igitabo cyangwa se aramutse yanditse inkuru y'ibyamubayeho mu gihe runaka ahantu runaka yari yihishe nabyo byakora igitabo no kuroko ku bwabyo ni igitabo buri muntu afite igitabo cya kwandika ariko ntabwo ari amahirwe ya buri muntu kuba yabasha kubohoka akavuga Theo rero uyu munsi agiye kudusangiza ibikubiye muri iki gitabo cye yise The Race for Life ni igitabo nifuriza buri muntu gusoma akiboneka kuri internet ushobora kukigura kuri Amazon cyangwa se n'ahandi ari butubwire kiboneka Theo ikaze ku Simbi TV urakoze cyane umeze neza ariko ndakomeye no gukomera nubwo nkubajije ngo umeze neza ndabizi neza ko ibihe nk'ibyo bigeze umuntu asubira inyuma kongera kwibuka ibyo yanyuzemo bikamuremerera umutima ariko bisaba ko kwibuka twiyubaka kuko kwiyubaka rero niko handa umuntu yagararaho naho bidashoboka ukihagararaho kugira ngo ubuzima bukomeze unakomeza abandi wowe bashije kuvuga tangira wibwira abantu hari abakuzi hari n'abakubonye bwa mbere nitwa Theo Makombe nibyo abenshi bambonye bwa mbere cyane Simbi TV ntabwo ari TV yoroshye ngo ipfa kugirwa n'umuntu wese ariko igende ikomera kubera Imana imaze gukomera rwose Imana yarabikoze abantu barenga miliyoni bayikurikira ni umubare ngewe nuba urumva rero kuba ntarabonekaho ndacyari hasi oya oya ni igihe cy'Imana so ubundi nagiye menyekanya na ku maradiyo byo kuri sura yanjye bwitangiye kugaragara ubwuje ariko ndi umuvugabutumwa niyo passion ngira ikomeye ariko mwivugabutumwa nanone ntabwo ndi umuvugabutumwa wo mu rusengero ntabwo ndi pasiteri ndi umuntu wakijijwe mvuye muri genocide mva nari ndimo gushakisha impamvu yo kubaho niyo nibyo byangiza umuvugabutumwa impamvu yo kubaho nyuma ya genocide ubwo ndumva byarantwaye imyaka itandatu nshakisha iyo mpamvu aho benshi bavuga ati kanaka yarakijijwe yagiye mu barokore njyewe ntabwo nagiye mu barokore njyewe nahuye na Yesu ntangira kubwira abantu nzi neza yuko bakomeretse nkanjye ntangira kubahumuriza uyu munsi niko kazi nkora akazi kihumure nsanga abantu aho bari aho kugira ngo bansange ahonde niyo mpamvu navuze ko ibyanjye bitandukanye ntabwo ndi pasiteri wo mu rusengero yego aha nuko reka duhere gato kuri iki gitabo kugira ngo use n'utubwira nk'impine cyangwa se synopsis y'igitabo n'intego kugira ngo nitwinjira mu nkuru abantu bamenye impamvu yo kugishaka no kugisoma kubera yuko ari inkuru impamo y'ibyakubayeho nanditse igitabo mwaka w'ibihumbi bibiri na karindwi nyandika nari ndimo kucyandikira umuntu umwe yari atuye mu gihugu cya Scotland ashaka kwiyahura ashatse kwiyahura ndavuga nti nagiye kumusura mu bitaro ndavuga nti ko umusore w'ibigango ufite ubuzima bwiza ufite akazi keza yashatse kwiyahura kuye mpamvu njya kumusura mu bitaro ansobanurira ibibazo yagize nsanga mu by'ukuri nawe mbikubwiye se ibibazo ariko ikibazo kiri muri we ndavuga ngiye kumwandikira story yanjye kuko icyongereza cyanjye cyari gike cyane ndavuga ko nimbyandika azabisoma amenye ko hari ibibazo birenze ibyo arimo kunyuramo ntabwo yari intego nziza cyane naragipurintinze nsanga ntago bivamo nsanga ntabwo ari ukugitabo gisa kuko urumva mvuka rukumberi naje mu mujyi nogosha abantu niko kazi nakoraga nyuma yaho gutangira kujya mu mahanga ibintu byose byari bishyashya yego ariko nandika igitabo nyamukuru kuvuga ngo kigiye gusohoka umwaka w'ibihumbi bibiri na cumi bibiri na cumi na kabiri nibwo nari nicaye mu ntebe muri saro madamu twamaze kucyandika madamu yamfashije byarangiye arambwira turacyita ngo cye ndahagarara ndahaguruka mpagarara mu muryango nk'usohotse ndamubwira ngo tuzacyita The Race for Life amasiganwa y'ubuzima mpita ngenda impamvu ni uko madamu ni umudamu w'umuhanga abaza ibibazo byinshi ariko iyo ambaza impamvu y'iri zina ubu nibwo ndimo kurivuga ariko icyo gihe sinashaka kubivuga imyaka mirongo itatu irashize
aho ngo dutangiye kugenda tubuhoka tuvuga ibyabaye koko yego ariko ni inkuru yakoze ku mutima wanjye yari yegereye cyane ubuzima bwanjye yego nari umusore w'imyaka 14 nakundanaga na mama cyane nari namusezeranije ko nzamurinda ariko hari umunsi twagoswe n'abantu ntamenye ngo ni bangahe nkeka bagera nk'umwijana uhereye mu baturanye ubwo ngubwo namukuye mu gikundi cy'abandi bantu bavuze ati dupfire hamwe ndamukuru navuga nti wowe ntabwo uzapfa ahetse umwana we w'umwaka cyangwa ibere turugenda tugeze hirya dusanga twagoswe nta hantu ho kujya noneho kubera nari mfite ubwoba bwinshi cyane ufunga amaso ndavuga ntaza kubibona biba arankangura arambwira ngo ndashaka ngo wiruke avese uragira ngo nirukanke nge hehe twagoswe niyo mpamvu twahagaze arambwira ati ntugire ikibazo wowe wirukanke ubuzima bwose ntuzemere ko umuntu akwica kuko ndabona ubuzima muri wowe yego message ikomeye aha ngaha no kuvuga ngo ndabona ubuzima muri wowe icyo kintu cyarandokoye yego nizera yuko nzaroko koko mama yabimbwiye yego ariko kumusiga aho ngaho byare bigiye kuzankurikirana imyaka nzabaho bimbwira ngo uri mugabo ki wasize nyina gupfa so ibyo rero biba gutyo ariko niho titre yavuye ubwo nari mvuga kuri titre The Race for Life mu Kinyarwanda amasiganwa y'ubuzima mama yambwiye ko ngomba kwirukanka maze gukura menya yuko ntabwo ari ukwirukanka n'amaguru ahubwo ubuzima bwabwo ni amasiganwa yego iyo uhagaze urapfa yego ubu rero turakirukanka mu cyongereza bavuga to run your life ntabwo necessarily ari ukwirukanka ahubwo ni uguhumeka ku bushake ufite impamvu yo guhumeka yego sinzi niba navuga ngo ni umugisha kuba iki gitabo cyaranditswe n'umuntu w'umukristo iyo umuntu abwira abantu urugendo rw'ubuzima harimo imana harimo kristo cyangwa harimo yesu cyangwa yezu umuntu abyumva mu buryo bworoshye kubera yuko kristianisme buri hari ikindi kintu cyiza yazanye muri twebwe nubwo harimo ibindi bibi yazanye buri hari ibindi bibi kristianisme yazanye impamvu bivuze muri genocide yakorewe abatutsi muzi neza ko hari kiliziya nyinshi zabereyemo genocide y'indengakamere noneho fata intarama ufate nyarubuye n'izindi kiliziya zitandukanye ikabarondo ni henshi hari henshi hagiye habera genocide ikakorerwa mu kiliziya ndetse abantu bamwe bakaba barazinutswe ibyo gusubira mu rusengero bivuze ngo ibyo ngibyo nabwo hari uburyo kristianisme yabigizemo uruhare mu buryo bumwe cyangwa ubundi ntabwo ari cyo ndi bwinjiremo uyu munsi reka twumve ubuhamya bwa Theo Makombe wanditse iki gitabo mbashishikariza ko abari by'umwihariko abafite ubushobozi bwo kuba bakoresha internet ushobora kukigura ukoresheje uburyo butandukanye bworoshye n'ahandi mu maguriro y'ibitabo muri bumenye uko ikiganiro kigenda kigira imbere reka twumve testimony ya Theo ubuhamya bwe rukumberi ni hamwe mu hantu habereye genocide yakoranwe ubugome budasanzwe ndetse sinjya mbona ubuhamya bwinshi buturuka rukumberi ariko twigeze kujyayo turi kumwe na RCS mu gikorwa cyo gusaba imbabazi kw'abahamwe n'icyaha cya genocide bakanemera icyaha bagasaba imbabazi numva ibyahabereye ari ibintu bidasanzwe numva ari ibintu bidasanzwe ku buryo ari ikintu kiza kuba twakiriye Theo kugira ngo dusangize ibyabereye rukumberi niwe wa mbere twakiriye mu barokokeye muri icyo gice rukumberi mbere na mbere abatayizi iyo unyuze mu Bugesera undi akanyura Ngoma muhurirayo uvuga ngo uturutse Ngoma ukamanuka ugiye kugera Akagera abantu baza Akagera iyo ukambutse ubugeze rukumberi yego uvuye mu Bugesera rukumberi ufashe Akagera gafashe ku kindi kiyaga cyitwa Birira icyo kiyaga nacyo gifashe ku kindi cyitwa Mugesera rukumberi irimo hagati so arantu hamwe ho kwinjirira wumve ubukana bwa genocide yakorewe abatutsi abo batutsi bakuwe mu majyepfo aho bihitwaga ku Gikongoro abenshi niho baturutse barabimura babakura amasambo yabo bayatuzamo abandi babatwara rukumberi ku mpamvu yo kuvuga ngo bazapfe nta rubanza rugiye ku wundi muntu icyo babakoreye hari amashyamba babatereka mu mashyamba babagabanya imirima n'iki ariko ayo mashyamba
yagomba kororerwamo isazi yitwa tsetse abazi isazi yasetse irakuruma utangira wumva ufite ubunebwe utangira gusinzira harabasinzira nyine ntibakanguke isazi kaba ari kwisha izo sazi zaturutse ntabwo zivuka rukumbere izo sazi zazanywe n'abasirikare b'Abadage bazizanaga mu makarito bakayafungura mu ishyamba nyine zinagamo bakazinagamo babagabo bari protege bya bintu bambara nk'abahakura bo bagahita bigendera bakabisigaho ngaha ababyeyi bacu bari bakira abasore barwanya intambara zo gutema ayo mashyamba isazi ziracika gye navutse ntazitsetse bayivugaga gutyo gusa so akenshi abaturage rero hani giye usanga batazi icyo barwana nacyo batemye amashyamba bumva ari survive kugira ngo babeho gusa ariko ntibari bazi ko barimo kurwana n'urupfu rungana gutyo nkura rero jyewe ababyeyi bacu hari giye bafataga amagare ndabyibuka barabafundi akenshi bakaza icyo guko bitaga guca inshuro bakaza Kigali bakirwa bubaka amazu barangiza bagahaha ibyo kurya bakabishyira ku magare bakabigarura bagera ku Kagera ariyo entrance ya rukumberi aho winjirira bagasanga babateze yego leta yabaga yarashyizeho abantu bagomba kubatoteza bakabambura ibyo bahashye hanyuma abagabo bagataha ntacyo batahanye yego twebwe tukararana inzara ibyo ngibyo ushobora kubibaza abantu benshi ntibabimenye cyangwa tuzi ko ngo hateye inzara ariko yabaga iri rukumberi gusa so ibyo rero bibaho gutyo kugeza muri 94 aho bavuze ati abatutsi bose bapfe bashireho rukumberi rero yari yarazengurutswe n'abantu babicanye batari bakavukire bare barakuwe hirya ntekereza yuko habyara imana ashobora kuba yarabakuye ku Gisenyi kuko bari abantu bavuga igikiga ariko ntitwari tuzi cyarabazanye abenshi bari barakoze igisirikare bari ba demobo babazana rukumberi bamwe babagira n'abapasiteri bakohereza umuntu fosfore bakamugira revera ushinzwe insengero zabo ari demobo w'umwicanyi urimo kuneka abantu azica niyo mpamvu urusengero rumwe rwaguyemo abantu hafi 200 muri rukumberi ibyo ngibyo byari mu itangira dutangira kwirukanka mu by'ukuri ibyo nise kwirukanka muri serikire mu ruziga nuko rukumberi imeze nk'ikirwa wirukankaga hari igihe pressure yabaga nyinshi ukavuga uti base ngiye kwiyahura mu mazi nsimbukiremo sinzi koga ndahita mfa kuko urupfu ruri hanze rumeze nabi wagera ugasanga ikiyaga baragikigose bahagazeyo bararinze kugira ngo hatagira upfa neza ubwo rero rukumberi baradufashe iminsi igera irenga nka 30 ubwo byatangiye tariki zingahe kugira ngo aho wari udusobanuriye uburyo by'umwihariko hano n'urubyiruko ngira ngo rukeneye kumva aya mateka musobanukirwe neza ko jenoside yakorewe abatutsi ntabwo yabaye ku mpanuka ntabwo ari ikintu cyabaye mu buryo butunguranye yarateguwe muhereye kuri tsetse twebwe twayumvaga wa mugani gutyo bavuga bati tsetse tukumva yuko ari amasazi yabaga mu mashyamba aho ngaho cyangwa za Bugesera hano ari amasazi nyine yizanye mu ishyamba hanyuma nkuko te wabisobanuye mwumvise neza ko ari ibintu abantu baplaninze kuva kare na leta yari iri icyo gihe ni ibintu yateguye kuva kare ku buryo ubu ngubu nitwinjira ukuntu noneho byatangiye batangira gutsemba abatutsi muri bumenye neza ko kuko ari ibintu bari barateguye kuva mbere just urumva jenoside yadukorerwagayo yatangiye na mbere kuko barazaga bagatwara abantu bakabica twebwe nk'abana hari igihe tutabimenyaga ariko ikintu nibuka nuko iyo nabonaga imodoka ya gisirikare narirukaga iyo modoka yabageje gutwara abantu uwo bahuraga nawe mu nzira atihishe baramutwaraga bafataga abasaza bamwe b'intwari baziraga yuko bagira ibitekerezo babaga ari abayobozi mu gace bakabapakira ikamyo bakagenda bakabajugunya muri Nyabarongo abasaza b'imyaka 60-70 kuzamura ntabwo barokokaga babaga ari abasirikare washaka koga ngo acike baramurasaga umwe muri basogokuru bacu baramutwaye ageze hagati areba umwana w'umusirikare amubwira ati ariko sha watetse tukagenda ko nidupfa namwe ubundi muzadusangayo ubu murunguka iki yego amubwira ati ceceka wagisaza we bageze imbere gato yarababwira ngo nyamara nabonye itongo rya bihe ibindi sindabone rya bihe zande
bumva sana aho bakomerekeje baramuterura bamujugunya ku manga imodoka igenda aravuneka ngo ngo niwe wagarutse duha amateka yaje kubaho ariko aza gupfa nyuma nyine kubera n'imvune muri 1994 nari mfite imyaka 14 ku itariki ya 7 nibwo twamenye amakuru yuko Habyarimana yarasiwe mu ndege yego ariko ku itariki ya 7 twebwe ubwo nta kintu kiraba ntituramenya uko bigiye kugenda yewe nacuruzaga ikigage ubwo nagise ku igare ngiye kugenda mama arambwira ngo witonde irishobora kuba ari iherezo ryacu ibyo ni nk'ubuhanuzi nta wari uzi uko bigiye kuba abantu bari banezerewe ngo kinane cyaguye ariko twebwe dutangira kumva ubwoba nta n'ikintu kindi kiduteye ubwoba byari maze kuba nk'umwuka ahantu noneho aho ngiye kukabara aho twacururizaga nkabona nta muntu uza kugura ubwoba buranyica mpakira ibintu ndataha ngeze mbwira mama sinzi icyabaye ndumva mfite ubwoba saa cyenda twari tugitegereje tubona nkuko wavuga mu cyongereza cyo bita mob y'abantu ni igitero cy'abantu benshi buzuye umuhanda udashobora kubona huco baje ari interahamwe ari abasirikare ari abaturage abo bita extremist intagondwa twari duturanye abari inshuti zacu twaragenderanaga abana babo bari inshuti babirirwaga mu rugo rwacu tubona mu isura bahindutse nubwa mbere nari mbonye data yiruka bantu b'abasaza bigendera gahoro bagendera ku magare namubonye yiruka n'ubwoba nari mfite bwikuba inshuro nyinshi yego abwira abantu ngo mwiruke twiruka nka tujya hehe aba bantu baragenda gahoro bicuwe bahuye nawe ntabwo barimo kwihuta ko baradufite baramaze kutugota imyaka 20 baratugose nuko nguko byatangiye twumva umuntu wa mbere ngo bamwishe ariko nk'umwana nkavuga ni Francis kuko yapfuye ntituzongera kumubona ariko nko mu cyumweru cya kabiri ku cya mbere cyo twararwanya rukumbere ikintu ugomba kwimenyaho yabagama barwanyi nanjye ntaramenya ni ibintu abantu barabishobora kuko harimo nk'umusaza witwa Ndayitabi ngira ngo yari afite nk'imyaka nka 70 uyu musaza ntitwize tumubona arashisha imyambi n'iki ariko yasohokanye umuheto n'imyambi bivuga ngo yari yiteguye yari afite umuhungu witwa Nkusi w'umusore rwose utaranashaka bahagaritse ibitero nk'icyumweru cyose barwanye n'interahamwe bararwanaga arasaga umwambi ugaca mu muntu umwe ukinjira mu wundi kwibaza ariko aba bantu bitoreje hehe kugeza igihe ibigo bya gisirikare bivuga ngo umuntu witwa Nkusi na Ndayitabi ntimuzabica muzanze mubafate turabashaka noneho bakaba bagucaho bakakurenga ntibakwice batarabona abo babiri nibo bantu bapfuye nabi ba mbere kuko bagezeho barabafata ubwo rukumbere ritangiye gucika intege yego nari mu kiba mu rugo oya inzu twazivuyemo barazisenye uko barazaga inzu bakazisenya abwira abantu batari bahari cyari gihe cy'imvura imvura yaradufashije cyane kuko ari gihe bageragaho bakugama natwe tukarokoka gutyo ariko ikirere hejuru nubwo imvura yagwaga cyo cyari umutuku ikirere cy'u Rwanda cyari cyarahindutse nk'amaraso warabibona ukabona cyabaye umutuku inyoni ubanza zarahunze zikava mu gihugu ntabwo wongeraga kumva inyoni nta kintu gifite ubuzima kitari gifite ubwoba hanyuma ubwicanyi baravuga ngo reka tubigenze gahoro icyumweru cya mbere nabonyemo intwari kabisa intwari zimwe ziranapfa za rukumbere aribo natangiye mvuga ngo barazaga bakarobamo abo b'intwari bakabatwara kubica na jenoside itaratangira urumva agenda avuga ngo yatangiye kera ariko baje kwemeza jenoside ariko hapfuye abantu benshi miliyoni abo bantu muri jenoside nagendanye nabo narabitegereje nabonye bapfa nta utatse nta ugize gute bari intwari njyewe nzi intwari uko zisa hanyuma hari n'izindi nkeya zarokotse uyu munsi iyo duhuye hari igihe mbibutsa bakanezerwa ndababwira nti mwebwe muri intwari zanjye ejo twari turimo kumurika igitabo mbamurikira abavandimwe tuve indi imwe
mukuru wanje mukuru yari afite umuheto n'imyambi ntiyihishaga nawe yirukankanaga ibitero we baramuhinze baramubura yari afite na training za gisirikare yajyagaza mu SND agasura inkotanyi bakamuha makuru akagenda yakoraga recruitment ariko urumva yari yamaze gushura ubwoba yari afite confidence yuko ashobora kurwana twebwe bari baramaze kutwumvisha yuko tugomba gupfa nta mbaraga dufite n'izo ufite ukumva ntazo ufite nyine cyumweru cya kabiri nicyo cyatubereye amateka akomeye kuko haje uwahoze ari burugumestre witwaga Mutabaruka Sylvane afite machine gun umuyobozi ubwe ari we ufite imbunda navuga ngo hariho undi mu burugumestre barazanye n'uwabanjeho Mutabaruka Sylvane yari n'umuririmbyi yarazwe cyane yaraje atereka machine gun hari abaturage ntago bazi machine gun icyo ari cyo hatutarabonaho n'imbunda twabonaga ziriya twitaga za rubaho z'abapolisi gusa yararashe twese imitima ituvamo warwanaga arabyihorera hapfuye nk'abantu 10,000 umunsi umwe tubibonye turahahamuka umuntu wese atangira kugenda yirukanka asiga akiza ubuzima bwe abandi bintu ntwari bagiye bapfa ariko ntanuhagararanye nabo kuko aho bari bararwanaga ariko umuntu ugasanga ararwana wenyine abandi bose bahunze hakabaho kwihisha bari njye bagezeho baravuga ati noneho tugiye gutema ibiti n'intoki n'amasaka ikintu cyose tugikate babura ahantu bahagarara aho ngaho ndakubwira ngo ngereranije nka mu bantu 50,000 navuga nka 300 barokotse mu 50,000 uvuze ijana wakuramo 600 ibihumbi ijana numva ngo rukumberi yari iri hejuru gatoya za 50 amagana niyo yarokotse gusa hanyuma urumva wabonaga abantu 1,500 byapfuye umunsi umwe ihahamuka ryari rirenze ntabwo batekerezaga gukira umuntu kandi igihe wagira ngo nawe wapfuye na nyuma ya jenoside namaze imyaka 6 nzi ko napfuye udashobora kunsobanurira uburyo ndiho ngo mbigukunde yego so jenoside rero y'abatutsi ni ikintu cyateguwe imyaka myinshi hari n'abantu baba bahanze bashaka kuminimiza akavuga ngo haba jenoside nyinshi nabaye muri iki gihugu nta propaganda nigeze yumva yo kwica abandi bantu batari abatutsi byavuzwe ku maradiyo bivuzwa kuri televiziyo interahamwe zarazaga mu iwacu iyo ngiyo binenetse ku modoka bavuga ati abatutsi bazapfa byateguwe imyaka irenga 20 abatutsi kuko baricwa yego hanyuma rero abari hanze bakavuga nanjye njya hanze nyine nkumva bavuga ariko nagira abantu ntibaceke intege bira ntacyo bizatwara harimo abakomeye harimo abanyamahanga bakomeye abapolitisiye bakomeye n'amafaranga n'amafaranga ariko hari igihe mba numva abanyarwanda bafite ubwoba bw'ubusa kuko twarwanye nabo n'abanyamahanga barimo abafaransa bari bambaye imbunda barasa bari ahangaha UN yari iri ahangaha ibafasha ariko abanyarwanda baratsinze yego ubu ngubu tumaze kwiyubaka kandi kwiyubaka dufite ubu ngubu kurenza kwa mbere ukwa mbere hari ubwoko bumwe bwiyubatse ariko nabo nta myiyubakire yari iriho tuba mu gihe cya tekinoloji umunyarwanda wese uri umunyarwanda ujya mu gisirikare ugasangamo abari amoko yose ubu nta n'amoko tugifite abanyarwanda bari nkanjye ugenda nkamara nk'imyaka 10 nkagaruka muri iki gihugu iyo nje nkareba ubumwe twebwe tutazi ko dufite abadutuka badusubiza n'imbaraga zo kwegera zo kurushaho kunga ubumwe tewe yarokotse ate rwa rugendo rwe rwo kurokoka ari nabwo wamaze imyaka 6 nyuma yuko ingabo zari za RPA zihagaritse genocide nyuma wowe wamaze imyaka 6 utiyumva utumva niba uriho cyangwa se utumva impamvu yo kubaho warokotse gute kurokoka ushobora kubyita kurokoka genocide yakorewe abatutsi urarokotse uvuyemo ntupfuye ariko hari n'abapfuye nyuma kuko bananiwe gukomeza harabiyahuye harabiyahuje inzoga nawe naragerageje
inzoga ndazinywa nyinshi cyane ariko hari ikintu cyabaye ku mpera iminsi nka 30 irengaho gato y'urukumbere nibwo inkotanyi zahageze inkotanyi zahageze mu minsi yimaze wihishe iyo minsi ntabwo bavuga ngo wabaga wihishe twabaga turi tambara twirukankaga umunsi wose isaha imwe ukihisha bakakuvumbura ukiruka byabaga ari ukwiruka no kuryama nta waryamaga twasinziraga duhagaze kuko urumva imvurero iragwa nta nzigi ikiriho muri mu bigunda aho kuryama mu byondo rero urahagarara ugasinzira inkotanyi zihageze twageze gushidikanya kwinshi zo ni inkotanyi tubyemere turabona abasirikare nk'abandi saba abasirikare kandi no tukabona baravanze ko batwigishije umuntu kwa z'umututsi asa njewe twageze hari n'ikibazo nje n'abantu nka batatu twakubitanye n'inkotanyi kuko bari baratubwiye ukuntu basa afite n'imirizo n'amatwi maremare tubona abo ngabo batubeshye ntabwo ari inkotanyi turazikwepa tujya kuzihisha nazo baze kutuvumbura nyuma baratubwiye ati twakoze imibare navuga ati niba bari muri iki gice apana ndumva ngo baturutse nk'ikibungo tukabona baraza baturutse kibungo izo ni inkotanyi ariko nitubona baturuka mu Bugesera niho ingabo za XFAR ziri ubwo ngubwo baraba batubeshye so tujya hano ku gasozi turitegera tukabona amakamyo aramanuka aturuka ikibungo bagahura na babandi turavuga ati ni inkotanyi tugende niba atari nazo batwica ariko turakeka ko arizo twababonye nk'utumana dutoya cyari ikintu gikomeye kuva mu Masaka hari abari baracengeye mu rufunzo hasi akagumamo iminsi 40 akazamukamo uruhu rwarabaye umweru kuko ni mu mazi ni mu bifunzo ihamuka n'iki ntiyibuka ubuzima hari abo twabaga duteruye dutwara taranira ahantu hamwe baravurwa barakira urugamba rwo kurokoka ubwo ruratangiye njyewe rero natangiye gukora akanyanga abayizi nkayinywa umva imyaka 14 abakuru baraza kubwira tubagiye ku ishuri avuga nti abize nibo bahizwe cyane ntabwo nshaka kujya ku ishuri iyo mvugo bayimaramo ariko jyewe umutima ndabize ko niwiga cyane bazakwica ntangira kuba uwa nyuma narabaga uwa mbere primaire yararangiye njye secondaire mu myaka 6 hari ikintu cyambagaho iyo najyaga ku buriri nyuma ni nk'aho buri munsi buri joro najyaga kuryama bakanyica mu nzozi abicanyi barazaga nkababona ndaryamye simbasha kwiruka buri gihe bakaza bakanyica hari igihe mbyuka mvuze induru abantu batubaye iki nkabihisha simbabwire uko byangene kumbi abicanyi barimo barakwica wowe ntabyo babona ya juste ni nabwo na mpamvu nagezeho ndabyizera ufashe inzozi mbi ugatera gutaranya ubusinzi ntabwo numvaga yuko hari ukuntu naba nararokotse ntabwo natangiye kwishidikanyaho ko ndiho nagezeho nza no mu mujyi mu Biryogo hari abantu banzi banyita akadogo nari umwogoshi hari igihe nanyweye inzoga nzamuka kuri 40 mu muhanda hagati imodoka zikaza zikamfungiraho feri abantu barantuka ava mu muhanda umutima namurambwira ngo wagiye ku ruhande ko wasanga uri muzima ahubwo ukaba aribwo ugiye gupfa wabaga uzi ko wapfuye narenze ko napfuye noneho njya ku ruhande ndabyibuka nk'aho byabaye ejo mbona abantu barantuka baba konvayeri b'inyamirambo nyine na za hiyasi za kera bafite umujinya ndavuga ntarekoze ko wasanga nkiriho ko baravuga nkumva kandi barimo bavuga yuko wabona mpfuye so uwo bavuze urupfu nshobora kuba ntarapfa imyaka 6 irashira abasirikare nakunda kubana n'abasirikare bakanyangira ko nyinjiramo ariko bakanyemerera tukabana bagiyeho barambwira ati hari umufandi umwe waje arandeba atari kwa kadogo gakora icyangaha jya ku ishuri
ndavuga ntangira gutanga excuse arambira ngo ni nongera kubantu nzakurasa ngo wabona ndashe njye ku ishuri ariko amashuri naje kuyakomeza mu byukuri ari tricheri ari ukugira ngo no gukwepa gusa kugira ngo wabone ko wagiyeyo no mu ishuri kuva mu mwaka umwe ujya mu wundi harege nyine wakoperaga ku ruhande kugira ngo uzamuke ariko nta kintu narenze nta purpose yari nta mpamvu yo kubona ari mfite soza imyaka itandatu byarangiye ngiye kwigiririma muri math physics ubwo ngeze mu wa kane ngezeyo mfite agakapu gatoya kangana uko harimo imyenda yanjye ibyo ntunze byose nagiraga homba ngezeyo ndeba ikigo ndeba inzara irimo ndeba nta matera natwaye ntaki abahungu babiri barambonera hirya mbona ndabazi mbegereye turamenyana sanga twiganye kuri Saint Andre barambwira bati uwa mbere yitwa Magnifique ngeze barambwira ngo Yesu ashimwe nyoberwa cyo gusubiza ndavuga ngo sawa aranga ati ngo ntabwo ari umurokore bwa baramvumbuye none abigira mission yuko azambwiriza ngakizwa ampuje n'uwitwa Richard none bakazajya bantwara mu masengesho ariko bagiraga urwenya nkakunda urwenya rwabo nkigera kumva urwenya so ikintu rero cyambayeho cyo nakuta deliverance kubohoka ijoro rimwe baransengeye bansengera umwanya munene numva mu by'ukuri numvise amahoro bwa mbere test y'amahoro kwimera mu buzima ngiye kuryama inzozi za repetition ihoraho ntabwo byahagararaga nubwo zaraje abicanyi baje nkuko baba bangezeho neza nk'uko ku rukuta bagiye kungeraho numva hari umugabo mpagaze inyuma ariko nkabona ni muremure nubwo mpagaze inyuma umutwe wakoraga nko kubicu aranterura nkuko waterura umwana nyine mu kwaha anjugunya hejuru mu bicu arandekura mbona singuye arambwira ngo ntabwo bazongera kukwica abimbwiye ndabyizera numva yampaye imbaraga zo kuguruka abicanyi bandebera hasi bari hasi babona yuko nta kuntu bashobora kongeraho numva mfite ubushobozi bwo kuguruka nkajya aho nshaka ndaje mbetekereza ndavuga ntari ku buse naba ndimo kurota ndamubwira nti niba ndimo kurota umbabarire sinkanguke kuko nubwa mbere mbonye ubutsinzi mu buzima mpita nkanguka ubwo rero njya mbwira abantu ngo nkangutse nahise mpinde kumuvuga butumwa kuko nabwiye abantu yuko ntabwo nzongera gupfa nabwiraga abantu Yesu yaje yangendere nabyukanye ubumenyi budasanzwe nabyukanye ubumenyi bumbwira yuko ntabwo napfuye buri munsi wose ibintu byambayeho ndabyibuka nibuko jenoside yatangiye nibuko iwacu babishe barumuna banjye byose ndabyibuka nanibuka igihe cyose muri jenoside na sense ahantu imana uhamagara imana ku buryo ntabazakubeshye nta muhakanyuba mu rugamba iyo bikomeye umuntu wese agira kwizera kuko ndabyibuka hari inshuro reka wenda nkubwira inshuro imwe yabaye umunsi natakaje mama nagiye mpura n'ibintu byinshi mu nzira ariko ku iherezo kurokoka kwanjye k'uwo munsi nabonye inzira irimo gushya imbere yanjye nyinjiramo kuko urabona hari inzu igihe zari inzu z'ibyatsi igisenge bajye twitse cyaguyemo imbere ndimo ndakandagira ku muriro ndagenda nicara mu mwanya amasaha ane ntabwo nibuka ubushyuhe bw'umuriro icyo nibuka ni intambara imana yandwaniriye ubwo maze gukizwa nasobanukiwe neza intambara imana yandwaniriye nasabye imana ndavuga ngo sinshaka gupfa ariko nimpfa umpe gupfa nihuse abicanyi bambonye ninjiramo hanyuma bagerageza kwinjira bagashya bagerageza kwinjira bakavuga ati urimo imbere ngende mu imbere akavuga se ko harimo umuriro mu mureka yicwe n'umuriro bandindira hanze bateganya ko napfuye baragenda hanyuma y'isaha ndeho ndasenga nkavuga imana sinzi hari indirimbo ya Hoziyana nari ndimo kuririmba mu mutima wanjye ivuga ngo wasezeranye dusabe tuzahabwa
nidukomanga tuzakingurirwa ntabwo narinzi ko ari cyanditswe kiba muri Bibiliya Matayo 7:7 cyo gihe numvaga ari indirimbo gusa navuga mana niba ari wavuze ari amagambo ndashaka kubaho najya kumva nkumva igitero kiraje bakareba ibirenge byishushanyije kwivu byaba abandi bashatse kuzamo bagashya bakavuga ngo hano hinjemo umuntu ntihagira umuntu ugenda murebe amukuremo akaza yajya kunkandagira nka gutyo ko ibikuta byari byaguye hasigaye akantu gato cyane nihisheho noneho agiye kunkandagira uwa mbere sinzi ntabwo nzana umuriro waturutse mbwira Imana ngo mana ahangaha ntushobora kundinda ariko harakande gace k'indirimbo kavuga ngo nidukomanga tuzakingurirwa ndabona nje mu ijuru ndinde kujya mu muriro nane arabyumvise barabimbwiye ko ari umuriro ntege ijosi mvuga nti umbabarire nina mfe vuba vuba agiye kunkandagira gutya umuriro uramufata asohoka yiruka aravuga ngo harimo umuriro uwo ntagiye ntansize ntabwo natekereje ngo uzi uko Imana yashubije byibitse ahantu mu mutwe byabaye nk'inshuro enye saa 12 sohokamo uri muzima ndi muzima cyo nakubwiye ntabwo nigeze nita ku muriro nta nubwo nibuka effect y'umuriro ngenda nifite ubwoba bw'uko bari bunsangemo bakanyica uko umuriro washize ukayonga nare nicaye mwicayemo ariko sinibuka nshya ariko nari ndonsenga kandi ntabwo narenze Imana neza nyuma ya deliverance Theo wavuze kuri story ya Viani umuvandimwe wawe n'umwana wa kane wanyu kuki wa mwanditse mu gitabo niki kiri special washaka kuvuga mu nkuru yawe niki Viani ahuriyeho na Theo Makombe mu rugendo rwo gukorokoka Viani yarokokeye ku cyase makamba kiriziya ya cyase makamba bicimo abantu benshi avamo bateye magrenade bateye amacumu bibira ko buri wese yapfuye ava munsi y'imirambo avamo ari muzima yirukanka asa n'ugana ku rusumo ahura n'inkotanyi ziramufata ziramutoza ziramwohereza agarutse rero niwe wanyuze rukumberi yereka abasirikare ahantu twaba turi niwe muntu watwemeje ko ari inkotanyi kuko yari akiri mutoya waramurebaga ukaba ntiwigeze ubona umusirikare nk'uwo yari umwana mutoya aza rero nk'intwari nyine iyoboye izindi baza bavuga ati yarazaga avuga ati ni Viani ati nimusohoke ukumva ijwi ugasohoka wamubona ukavuga uti burya wagiye mu nkotanyi kubera ko we ntabwo yabaga rukumbere mbere ya jenoside yari yaragiye kuba ikibungo mu mujyi ngoma niyo mpamvu yagiye mu cyasema kamba urumva niho yahise ahungira mu kiliziya yumva nyine hari ibyiringiro ntaraguca mu ijambo wanavuzemo uburyo hari umupadiri wabatanze abaha interahamwe z'abahutu ngo zibice uriya mupadiri yari ayoboye ni nka guverineri waho urumva yari musenyeri yari ayoboye ngira ngo sebo bita sebo oya ni ntabwo nibuka izina rye arije nashatse kumwibagirwa ku bushake ariko nahemvuze sebo nunguru ni uwo hano mu Kiyovu ahubwo ubu ngubu nibagiwe izina rye ahubwo nibuka ni uwo yicishije hano mu gitabo ntabwo mubona ari igihe wanga no kubavuga utabamamaza kuko ntabwo babikwiriye ariko umutwe wanjye hari ibintu nibagiwe ku bushake kuko ndabyibagirwa ariko urumva ni musenyeri noneho twe twari dufite padiri witwa Michel Michel rero yari ayoboye rukumberi yatwaraga imodoka y'umweru akavatiri ka corona toyota corona kare na gutyo yari azi imodoka nicyo twari tuzi ko azi imodoka uyu mugabo utekereze yavuye rukumberi atwaye iyo modoka agera ikibungo mu mujyi bataramufata kandi hariho za bariyeri yicishaga iruhande rwa bariyeri bakarasa akabakwepa yafungiye feri imbere ya musenyeri umuyobozi we mukuru amugezeho asohoka mu modoka nk'umuntu wumva ko ategewe amaboko ari bukire musenyeri arahindukira aragenda bamwicira aho ngaho musenyeri amusiga ngo bahita bamwica ibyo nkuru nkayabwirwa n'uwo Viani wari uhagaze aho
ko yaje kurokokera aho ngaho mu rusengero. Mm. Urumva rero hari ubudahangarwa kidini wabivuze neza christianisme ntabwo ari ubukristo. Mm. Ni movement era aho ngaho. Mm. Benshi usanga bari n'abapolitisiye bari aho ngaho bataraje kukwigisha Imana. Kandi batubwira ko ari ivuga butumwa cyangwa yogeza butumwa. Ivuga butumwa niyo mpamvu umuntu azagira amahirwe yumva ijwi ry'Imana ku ruhande rwe azamubeshya. Mm. Biroroshye kubeshyeka. Natwe twahamukiye mu nsengero tuhakana ko tutazabisubiramo. Mm. Hari uyu munsi nyine twarakize turagenda ariko urumva nk'uwo musenyeri ni urugero rukubwira ngo ntuzasubireyo. Yego. So yari ayoboye interahamwe nizo zabaga zimurinze. Yari umuntu ukomeye rwose nta hantu yari agihuriye n'Imana. Ni nacyo kintu nyine cyatugaragaje yuko ntago bari hano kubw'Imana bari bahari kuri misiyo yabo. Yego. So ubwo rero Vianney warumbajije yakomeje urugamba rwo kubohora igihugu hakiri muto w'imyaka nka 16 n'irindwi. Mm. Urumva na yari akiri mutoya ntabwo yakuze mbere yakuze imburage. Ariko nta n'amahitamo twari dufite icyo gihe. Wasanga gufite imyaka 12 urera abana bakuruta uri nka se wabo kuko twese twakuze igihe kitaragera. Mm. So nibwo butware bwe rero numvise akwiriye credit mu gitabo. Yego. Mm. Aha. Warugeze ahandi rero wahuye na Rishari. Mm. Iririma ku ishuri. Yeah. Ari nabwo wagize inzozi warumaze kutubwiraho. Mm. Ni gute watangiye kubaho? Ni gute watangiye gutekereza yuko. Mm. Cyangwa se kwakira muri wowe ko kubaho bishoboka nyuma y'imyaka 6 wiyumvamo ko wapfuye. So hari amahirwe yabaye muri iki gihugu. Amahirwe yabaye muri iki gihugu nuko abayobozi bose sinzi niba bose ariko bakibyumva ariko leta yose yajyaga ihurira muri stade ije mu masengesho yo gusengera igihugu. Naze habaye intambara z'abacengezi zatuzonze habura umuti wazo. Ndabyibuka muri stade yitwaga Regional Nyamirambo hari ibiterane by'amasengesho umuntu agahaguruka akavuga ngo intambara y'abacengezi irahagaze Imana irayitsinze wajya kumva koko kumva yahagaze nuko nguko ibintu byagiye bikemuka. So muri icyo kintu nita ububyutse bwabaye muri iki gihugu niho naboneye imbaraga muri ibyo biterane nkagenda nkumva Imana ivuga kabisa. Noneho hakaba ari igihe baduhanurira nk'abanyarwanda muri rusange bakavuga ngo u Rwanda ruzahinduka ishimwe mu mahanga. Ubu nabwo buhanuzi bukomeye bwabayeho icyo gihe. Hari umuhanzi Yeme n'abandi bafatanyije barira imbere ya ndirimbo ivuga ngo muririmbire Uwiteka. Mm. Indirimbo nshya ivuga ko ngo duhindutse ishimwe mu mahanga. Hari amagambo aturuka muri Bibiliya akavugwa n'umuntu ariko wayumva ukumva yomotse muri Bibiliya agukozeho akaguhindura. Ibyo bitane by'amasengesho nabijyagamo nkumva hari nk'inyama z'umwuka bagenda banteraho nkumva niho ndagenda mbaho. Mm. Kuko ndabyibuka yuko Bibiliya ya mbere nayifatiye mu nkuru nziza nayo ntarasoma Bibiliya hari kumva nari maze umwaka nkijijwe. Mm. Tuza mu nkuru nziza habaye amateraniro yandi yaranshawa yabaga kumanywa baravuga ati ni bande bifuza Bibiliya batazifite nzamura ikiganza umuntu angurira Bibiliya iyo Bibiliya naryamanaga nayo. Mm. Havuyemo ubuzima bwomokaga muri Bibiliya bunzamo. Ntangira gusobanura abantu ibyabaye. Mm. Buriya ikizakubwira ko umuntu afite ubuzima nuko bafite uburyo atanga ubuzima. Mm. Nibwo natangiye kumva nk'urugero niba nasengeye nk'umuntu icyo gihe Imana yakoraga ibintu birenze ukwemera. Mm. Hari igihe twasengeraga abantu bapfuye bakazuka ugasengera. Mm. Umuntu urwaye agahaguruka akagenda yararwaye malariya atitira umuriro ukarangira agahaguruka akagenda. Mm. Aho ngaho uhita umenya ngo hari sitasiyo. Mm. Y'ubuzima. Mm. Imana yagushyizemo. Mm. So yeah. Okay, Theo inzira yo kurokoka iragoye. Ariko utangira ikiganiro wavuze ku rukundo rwa Theo na mama.
ntago waje kutubwira ukuntu wowe na mama byaje kurangira wa mama wakubwiye ngo irukanka ntago waje kutubwira uko wowe nawe byagenze muri rura rugendo ntabwo ntambwira abantu ngo nawe ntibabimbarije ndabikubaje mu byukuri tuba dushaka kuhakwepa ariko bitari necessarily umupango kubikwepa ahubwo ni nko kwa burimo gukora ibintu ukabona igikomeye ukabugishyize ku ruhande ukaburetse juste urumva mama ntabwo yapfuye uwo munsi ariko ntiyarenzaho nanone kuko baba takabaraje baramufata n'umwana barabatemagura bamaze kubatemagura bari bafite system bigishijwe n'abarundi kuko hari impunzi z'abarundi zabaga rukomberi barababwira ngo wica umututsi ntabwo amwica ngo arangire umwica nibura imesi itatu bakavuga ngo wica umututsi aramuraza ibi ni ubugome bigishijwe n'abarundi kuko abarundi bo bicaga abantu bakafata abantu batatu bakabacumekeranya ibiti mu mbavu bakabasogota ibiti bakabashyiraho nka brochette bakabagira ikiraro bakabajugunya mu mazi bakire bazima navuga ngo twebwe twajyaga kukagera kureba uburyo abarundi barimo gutemba mu kagera bacumekeranyije ku biti abarundi rero nibo baje kwigisha abanyarwanda ngo uko bica umututsi baramuraza nicyo cyabaye kuri mama nawe baramuraza papa nawe yari akiriho aramufata amutereka uvuga ngo inzu zabaga ziciriyemo hagati uko imvura yagwaga amabati baga barayasakambuye noneho ikagenda isenyuka imanuka amutereka muri icyo kizu rero cyasenyutse amusigamo amusigira amazi arangije ayobora itsinda ry'abantu bahungira Burundi nanjye narindimo kandi dufite gahunda yo guhungira Burundi ariko ngira ngo hagezeyo nka babiri nabo kugira ngo bagereyo nuko bagezeho barabafata bose papa arababwira ati Burundi ni hariya umuntu wese yirukanka aganayo we asigara arwana n'abasirikare n'umuhoro hanyuma arwana n'abantu bafite imbunda bamuteraniraho ubwo nawe nuko yapfuye abirukanka barirukanka abandi barapfira nzira ariko nka babiri bambuka umupaka baragenda ubwo ntabwo twongeye kubona mama ariko amakuru arazwi amakuru azwi n'umumama wundi nawe bateruranye nawe batemagoye baterekaho ariko aza kubaho baramutemye umubiri wose ku buryo n'umugabo we yatinye no kumwegera genocide irangiye ubwo rero sabe hari icyo uvuze buriya niyo mpamvu nikubajije na leta y'u rwanda ihora ibivuga uruhare rw'abarundi kiriya gihe muri genocide yakorewe abatutsi rukumberi ni hamwe muho bayikoreye ndetse no mu bindi bice by'amayaga gusubiza iriya hepfo za butare yego babaga hegereye umupaka wowe ubwawe nk'umwanditsi noneho w'igitabo uretse no kuba wararokotse genocide yakorewe abatutsi warabibonye niki wavuga ku ruhare rw'abarundi muri genocide yakorewe abatutsi uruhare rw'abarundi kubabarira nyine byabayeho turababarirana nifuza ko abarundi bafatanya n'abanyarwanda tukaba umwe kuko abarundi ntego wabatandukanya n'abanyarwanda dufite amoko amwe dufite ibibazo bimwe ururimi rumwe n'umuco burya n'umwe niyo ureba n'imbyino ubona bijya gusa abarundi bari bafite bo bahoze muri civil war igihe kirekire imirwano niyo mpamvu bitigeze byitwa genocide kuko hari igihe abatutsi bisha abahutu hari abahutu bisha abatutsi ariko igihe cyacu hari abahutu bavuye i Burundi baza mu Rwanda navuga ngo batumanagaho yaba ari Burundi yaba ari abari Congo bavuga ati twica abatutsi kandi dutandura nguranwe n'inkotanyi zihagere twara barangije ariko nka rukumberiho cyane cyane ko nanavuga nibyo niboneye n'amaso wabaga wihisha ukumva umuntu uvuga ikirundi arimo aravumbura abantu
noneho hari ukuntu hari imvugo hari yenye nabivuga gutyo ari nko munyarukumbe hano kubona marira araguye abarundi babaga bafite imvugo yabo hari amagambo y'ikirundi ashobora kuba yarazimiye mu kinyarwanda ariko twarahoze tuyagira ubu mvuze inkora ushobora kuvuga ngo inkora n'iki ariko mu kirundi riracyariyo bo rero icyo bitaga inkora novuga ngo ni ikirenge bakuranakiranaga ikirenge kuko ni igihe cy'imvura aho bakandagiye biragaragara noneho akavuga ati dore inkora yaho baduze urumva twagezeho twiga ikirundi muri genocide ku bintu bavugaga warabazaga ati buriya bavuze ngo iki ati niho bazamutse so bakurikiranaga ikirenge bari bazi gutrackinga gukurikirana aho umuntu yanyuze barabahigi bakomeye noneho ugasanga interahamwe zo mu Rwanda zo ni nk'abana ntabwo barimo bo bakurikiye abarundi kugira ngo babigishe uko bahiga umuntu noneho nibanamufata bakabona ntibamwishe ariko bamuciye amaguru bamurekeye aho ngaho bakazagaruka ejo bakamuhorahoze noneho interahamwe yazajya kumwisha ati nkunda ati reka uwica umututsi aramuraza noneho bagenda nabo biga ubugome bigenda bibakuramo iyo ubikoze rimwe kabiri uhita ubimenyera yego icyaha kikuyobora ku bindi byinshi ni uko interahamwe zo mu Rwanda zahindutse inyamaswa hari n'ubugome budasanzwe bwakoreshejwe buri impamvu tuvuga ibi ngiro kuyanga amateka abato kuko dufite abantu benshi bakurikiriza imbuga nkoranyambaga bato cyane batabonye genocide babyumva gusa mu magambo cyangwa mu biganiro nka gutya rimwe na rimwe bakanakubitana n'ibiganiro bitari ibyanyabyo by'abapfobya genocide b'abanyapolitike bahunze baba mu bindi bihugu usanga bagitsimbaraye ku ngengabitekerezo ya genocide bagira ngo abato babimenye bumve neza uko byagenze kandi biranabyiza iyo bivuzwe n'umuntu wanyuze muri ayo mateka wabibonyemo wabibayemo wabibonye hari ubugome bwakoreshejwe budasanzwe muri genocide yakorewe abatutsi by'umwihariko nk'inyarubuye hari aho bashyiraga abantu mu mivure bakabasekura ni rukumberi hari ubugome budasanzwe bwakoreshejwe ari nacyo navugiyeho ntangira ikiganiro ko genocide yakorewe abatutsi yakoranywe ubukana budasanzwe urumva deja kuba nka Theo ubwe ababwira ati nyuma y'imyaka itandatu genocide ihagaritswe niyumvagamo ngiye nk'umuntu wapfuye kera bivuze ngo icyo gihe bamuhiga yarapfuye apfa ahagaze yirukanka amara imyaka itandatu yirukanka mu rupfu mwumva uburyo nyine hari n'abagumye muri icyo kintu babaye traumatized kugeza uyu munsi ku buryo bitarabavamo bakiyumva mu rupfu bakiyumva nk'abantu batariho ariyo ntambara igihugu kikirwanye nayo ni ubuhe bugome budasanzwe bwakoreshejwe irukumberi ubugome budasanzwe twabumenye nk'ubumwe by'umweru bitatu aho abarundi bahawe umwanya barayobora twa jise nicyo kintu cyatumye duhunga kuko ababyeyi bacu nabo barabarwanye bari intwari ariko ndibuka bavuga ngo ntabwo tugiye gupfa gutyo mureke tugende bazatwice tugenda ikintu twari twabonye ni ikihe bafataga umwana mutoya bakamukata mu mutwe gutyo noneho ku buryo ubwonko busa n'ubugaragara ariko babona adapfuye bakamwihorera bakataga umuntu ijosi icya kabiri bakamusiga ataranogoka memoire zacu dufite nuko nibuka abamama bagendaga bafatishe imitwe gutyo agenda atambuka handa akiri muzima ariko ukibaza akagucaho agenda umuhaye amazi yashoboraga guhita asohoka ubu yabaga agiye kumara amasaha atanu atandatu nawe agapfa ikindi kintu bakoraga batemaga urugingo ariko ntiruveho rugasigara rurereta intoki ugasanga intoki bazikuyeho ku buryo umuntu ataza kugira uburyo yifashamo atabasha kwishima bari bafataga abana batoya ibyo byo gusekura abana mu masekuru birazwe cyane rukumbere hari abagore b'intera hamwe bari bashinzwe gukora icyo kintu bagafata abana nk'uko wafata inkoko nyinshi
bakabazana bakabatereka mu isekuru bakabasekura bafataga umwana w'uruhinja bakamukubita ku rukuta bakamushinyagurira mu nzu nkubwira nari nihishemo y'umuriro hari umwana barimo gutocarenga hanze ku muryango urumva hari gihe nasohokaga nkamureba akandeba ariko nkabona umwana bamukatakase ku buryo gisigaye ni ukureba ariko ntabasha guhindukira nubundi n'urupfu nasohotse maho ngaho mbona asigaje nk'isaha ariko nubona umuntu atari bumara isaha nawe mbwira mugenzi wanjye mukaya mvuga ngo nubona umuntu hari yatoragura amashashi yirukanka pay respect ujye wubaha abantu kuko njyewe nagarukiye hariya nagarukiye ahantu ho gutora amashashi ntabwo wakumva ibi bintu byose mvuga ubirebesha amaso ukomeze ubeho nyakubahwa perezida ejo bundi aherutse kuvuga ijambo rinkoraho yaravuze ngo abarokotse jenoside yakorewe abatutsi twabahaye umutwaro uremereye havuga nti uzi uburyo uremereye uriya mutwaro kwirengagiza ibyo byose ukababarira ukanaturana n'uwabikoze njye nari umusore mutoya urumva nari ngikura nashyizeho vision nagize vision yo kuzica interahamwe igihumbi kandi ibintu nari kuzabishobora ushaka kuzaziyicira nawe ndashaka kwica abantu igihumbi abo igihumbi na rimwe ariko ngasiga hari ikintu nkoze ushaka kwihorera ariko hari itegeko ryangongaga mu gihe cya jenoside abasirikare bacaga batanga iryo tangazo umuntu uzica umusivile nawe azicwa hano ukavuga uti aba bantu nari nzi ko ari abacu bagiye kudufasha natwe tukabica ati si ibintu ninde wabivuze tukumva umuntu ngo witwa Kagame ku ruhande rwanjye nkumva ni nk'umwanzi wacu iyo nsubije amaso inyuma nkareba uburyo duhagaze nk'abanyarwanda ndavuga ariko ubundi Kagame ni muntu ki yarebaga gute imyaka 40 imbere kuburyo atagira umujinya wo kuvuga ati mwihorere kuki biriya bintu yabitekereje akabona ubumwe igihe division irenze ukwemera k'umuntu uyu munsi nibwo donc mwubahira icyo kintu nkavuga ngo hariho abantu bari bafite ubumuntu ndavuga ngo ubumuntu ubuzima butara amazi kandi tewe yari yananiye yanze kunywa amazi nabya ya kuki uriya bumuntu yabukuye kuki yatekerezaga abanyarwanda nk'abazabumwe bigikomeye bikigoye bikomere bikiri bibisi cyane urumva genda avuga ni yari umuntu ukuze ntabwo yari umusaza ngira ngo imyaka ndi mirenze yari afite ariko kuba nyakubahwa yarakuze nk'uko abivuga imyaka 13 afite iriya viziyo yumva abantu yumva ubumwe agakura asakaza ubumwe tukaba tubufite reka tumufate nk'intwari iri aho ngaho oya ni intwari ni intwari kabisa usibye ko nabonye ashobora kuba atabikunda adakunda abantu bamwohera ibyo yakoze donc aba yumva yari abanyarwanda babikoze akanabifata mu izina ry'u Rwanda ariko n'ubundi niko intwari zimera ubishyize mu kuri k'ubuzima ushobora kuba utabyumva ushobora kutabikurura neza jiste kuko nawe yaciye nk'umubyo twacagamo anabura abavandimwe areba n'abandi hari n'abatakaje ubuzima aravuga ati genda abe intwari bari abatakaje ubuzima ariko atakiriho ntekereza yuko akinariho hari imihanda yatangiye kumwitirirwa abantu amahanga yatangiye kubibona ikintu yakoze si we wenyine hari n'abandi bagiye bafatanya nabo b'intwari namwe kubwira Grand Frère tuvuka nawe ubwe yagiye arokora abantu urumva u Rwanda rero rwuzuye intwari yego rwuzuye intwari ahubwo nyine ntabwo tubyakira yego tubyemere Theo umutima wo kwandika iki gitabo ubu ni wongezeho benshi mu kanya rero mu bimwe tutaratangira ikiganiro babuze imbaraga zo kuvuga ibyababayeho
kuko byari bihe biri biteye ubwoba ngira ngo jenoside nicyo cyanyuma ku isi kibaho kibi mu bintu bibi byagiye bibaho bikorerwa ikiremwa muntu nicyo kintu cyonyine kibi kibaho kuruta ibindi byose uwayibonye wayinyuzemo akayirokoka kugira ngo azakubwire ikintu byamugendekeye reka tureke na jenoside dufate n'urugero baramutse baduteye mu rugo wenda abo turi kumwe bakagirirwa nabi bishobora kuntwara ukwezi ntarababwira ikintu byagenze ariko none jenoside yamaze iminsi ijana iminsi ijana bakwicira abavandimwe bireba bakabica umugenda abandi bakabica nabi icyo kintu none ubwira umuntu ngo tubwire uko byagenze burya ni ikintu gikomeye cyane kiremereye hanyuma wufata umwanya urabyandika umutima waje gute imbaraga wazikuye uko wibuka iyerekwa urigira byaje gute muri wowe na nkuko natangiye mvuga natangiye nyandikira umuntu umwe nashaka gufasha umuntu umwe byo biraferenga banza atarageza na gisoma ubwo mvuye UK niho nabaga icyo gihe ndagaruka mu Rwanda umutima wo kwandika numvaga ushingiye kuvuga ngo aba bantu ko basa n'abafite ibibazo kandi ndavuga ibibazo by'uyu munsi apana by'icyo gihe ngo ndavuga nti jenoside yararangiye ariko abantu turakoresha ikirahuri cyangwa ariko abantu barimo baraca mu bibazo ubababwira ibibazo uko bisa bakisanga muri ibyo ariko nkagenda mbereka ibisubizo ubwo wari muri UK nabaga mu gihugu cya Scotland Scotland ni igihugu cyiza cyane abantu benshi bafite akazi babayeho neza umuntu ashaka kwiyahura impamvu ngo yumvaga ari fat ari munini kandi ubwo yari munini yari umusore w'imyaka 30 ufite ibigango ateruye ibyuma usa neza ariko kubera umuco uramubwira ngo iyo ndebye inyama gutya mbona ndi fat donc ashaka kwiyahura abaza ibyo ni ibibazo boko tureka mbanza kumubwira inkuru yawe ari njye natekerezaga abantu inkuru mu rusengero bakikanga bakavuga ati okay reka dusubike tuzavuga ikindi gihe mvayo ikitabo kitabaye success kidasohotse ngaruka mu Rwanda mara hafi nk'umwaka njya muri US muri US nahuye n'abantu bafite ibibazo hari umuntu wavuze ngo too much of a good life becomes poison ubuzima bwiza bwinshi hari igihe buhinduka nk'uburozi ugasanga ibyiza nibyo bigiye kukwica ugasanga abantu bariyahura ku bibazo batejwe n'ubuzima bwiza mpura n'abantu benshi bahangayitse ntangira kujya mbaha ubuhamya byibuka mu rusengero rumwe bantumiye gutanga ubuhamya muri state ya Missouri njyayo ntanga ubuhamya hari umugabo wari wicaye inyuma barambwiye ngo ntajya avuga yabaga yicaranye n'umugore we yarabaye nam donc yarahahamutse sinzi ngo yaciye muri divorce imugoye cyane uwo ni umugore wa kabiri ntabwo rero yavugaga maze gutanga ubuhamya arahaguruka inyuma aho yarahagaze inyuma arampamagara mu izina arambwira ngo Theo nta bibazo mfite n'ubwa mbere bumvise asakuza bati yitwa Larry Telari avuze ngo iki yavuye inyuma ambwira ngo nta bibazo mfite bisa naho mbega yivuganye nawe yahamuka nta bibazo mfite ibibazo byanjye birarangiye kuko yumvise ibiri hejuru yibye aravuga ati ubundi nari naraziritswe n'iki hano icyo kintu kinsubizamo imbaraga ndavuga ko uwacyandika hari igihe rero n'ubundi navugaga mu kubera akisa yanjye ntibumve neza ibyo navuze nsa gusenga ndavuga ariko mana numva nshaka gufasha aba bantu numva imana irambwira ngo nubushyira ku mapaje bazabisoma neza nta akisirimo ku nyandiko ntegira akisa yego naho rero igitekerezo cyavukiye yego avuga reka nubukure ya dosiye noneho mbyandike ariko kubera urumva sinzi kwandika sindi umwanditsi na process y'ibitabo sinyizi najyaga nsetsa abantu no gushaka a kuri keyboard nicyo cyangoraga ko nakoreshaga urutoki rumwe ariko ikintu cyabaye byagezeho nandika n'intoki nkazajya nandika kuri mu ikayi umuntu aza gutwara ikayi yanjye arayiba atambwiye ayandika nk'igitabo nk'uko gifashe
arabisohora arabinzanira kuri birthday yanjye munsi w'amavuko aya mpereje igitabo numva umubiri wanjye wose urahindutse inyuma handitseho Theo Makombe nta titre yari iriho ariko hariho ubuhamya bwanjye bwanditse muri fomu y'igitabo uwo munsi nahise mpinduka umwanditsi nahise mvuga nti biragaragara yuko hari umuntu unemera yuko nakwandika uha agaciro uhamya bwanjye mpita ntangira kwandika ntagara ariko nagira nkubwire ngo iki gitabo nakwandika ibindi byinshi mu cyumweru ariko igitabo cyantwaye imyaka itanu kuko narandikaga page imwe ngasenyuka nkiruka nkajya mu cyumba ngafunga n'urufunguzo nkamara amasaha atatu ndira kuko na naze mbwira abantu iyo uvuga ibintu ushobora gusimbuka nawe ahantu wambajije ati ntiwatubwiye nahasimbutse kuko uvuga utaruka ariko iyo wandika ni nko kubara rimwe kabiri gatatu nta hantu usimbuka ibyo rero byaransenye ariko numvaga nsenyuka ariko mbyukuri ndiho gukira igitabo jyewe cyambereye intandaro yo gukira no gukiza abandi no gukiza abandi nuvuga kirangiye nahise ntangira kubivuga ni ubwa mbere nabivuze kuko biranditse n'abantu barasoma bakambaza ati hano byagenze gute nkabibabwira kuko marira yanjye namaze kuyarira namaze gukira ubu ngubu noneho nshobora no kubivuga yego Theo Makombe niwe twaganiriye nawe uyu munsi ari kutubwira ku gitabo yise The Race for Life ni igitabo cyashibutse mu mateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi yanyuzemo i Rukumberi ahavuka n'umuryango we hanyuma tugeze ku gice cyo kwiyubaka yego turi kwibuka abacu bo mu muryango wa Theo bo mu gihugu muri rusange bazize Jenoside yakorewe Abatutsi barenga miliyoni ariko noneho ntiduheranwe n'agahinda gusa nk'uko bivuze igihe cyarageze ndarira ariko nyuma mbasha kubibwira abantu uyu munsi none reka twumva uburyo Theo yiyubatse warababajwe yego warakomerekejwe imiryango barayigutwara ariko uyu munsi uri Theo nyine uri hano wanditse iki gitabo ufite n'ibindi bikorwa runaka yakoze bishobora no gutuma undi muntu warokotse nawe afata umwanzuro cyangwa se intego yo kubaho kandi akabaho afite impamvu kubaho ufite impamvu nabibonye mu gitabo cyawe hari ibintu Imana yagiye nkorera ikankura nuka mu mubabaro ariko ikabanzika nawe unyibutsa mu kwiyubaka hari ibintu Imana yankoreye mbere na mbere yampaye umugore w'umunyabwenge yarangije impa abakobwa babiri habanje kuvuka abakobwa babiri inkuru ntakubwiye ni yamu ni mushiki wanjye mutoya wari ufite imyaka nk'itanu wamvuye mu kiganza gutya bakamwica ari wo mukuruye igihe nari mufashe aranshika kunshika ni ukuvuga ngo natakaje amahirwe yo kuzitwa umugabo ko numvaga yuko ani nkanjye namwishe uko naramuretse wamugumanye sinamugumanye ntabwo byashoboka gufata umuntu mukize nanjye sinari kwikiza ariko ni complex ni ikibazo nyine nihahamuka so umukobwa wanjye w'imfura ageze muri iyo myaka harije namukwepaga simwitegereze mu maso yaranje na kuko yaza bakuraga bose basa na wa mwana w'umukobwa mushiki wanjye uwa kabiri nawe akura mbona ari nkawe neza banafite karakteri zimwe umukobwa wanjye w'imfura yakuze afite karakteri nk'iya mushiki wanjye ariko yaje guhinduka nyuma naje kubona ahinduka umuntu witonze utavuga cyane ariko akiri mutoya yavugaga nk'agashiki kanjye cyane ntekereza ko ni strategi y'Imana yagiye ikora ikamunyibutsa igashaka ko muvugaho kugira ngo bishiremo bivemo uko nuko kwakwiba kuko ndahera imbere mu mutima nyuma yaho nongera mbyara abahungu babiri mfite abakobwa babiri n'abahungu babiri abakobwa nibo bakuru healing gukira kwakuranye na donc kwakuranye uko bakura niko nanjye nagendaga nkira hari igihe rero twicaraga ku meza bakambaza ibibazo bakansunika nagira nkababwira nti nyine akababwira ati muceceka mureke mwe kumureke kubaza ibibazo mwabajijwe ihagije bakampa umwanya barakubazaga bagasa n'abagukomeretse barambaza nta ruhare babigize bakansunika kuvuga ibyo ntashaka kuvuga urumva rero ibyo byose
umudamu wanje n'abana bamfashije cyane mu gukira kuko usomye igitabo madamu musangamo cyane hari n'igihe yagezeho akambaza ibibazo tugashwana tukamara icyumweru tutavugana nkamubwira ariko ibyo ngibyo ninde wakubwiye ko bikenewe madamu wanje yavukiye mu gihugu cya Amerika yaje ahangaha yumva ibya genocide nkamubwira ariko ubuguzi ibyo burimo gukora umbaze ibyo bibazo wemera no kubimbaza agahita yumva ko ari hamo ariko kazashaka ubundi buryo abimbaza ku gitabo ntikiruzura agomba kucyuzuza yaramfashaga akambwira ati igitabo ntabwo cyuzuye haraburamo ikintu akambaza ati mbwira harimo mu gitabo harimo iminsi ibiri ikomeye kurenza iyindi hari uwo kuwa kane n'uwo kuwa gatandatu iyo rero yambazaga ngo ndashaka ko tuganira kuwa gatandatu nashobora guhaguruka nkigendera kuwa gatandatu wari uremereye cyane ari kuwa kane niho nahabonye no kuwa gatandatu hari no kuwa gatandatu rero hari uwo nise koma niko bawize ntaramwe zahise koma bavuga ngo ni rugabanirizo rw'ubuzima bwacu tugomba kurangira ubwo hari habaye iki ni simusiga noneho babaga bafashe abasirikare bo ku cya Semakamba n'abagako ibigo bya gisirikare bibiri byose bose bakazira rimwe kugira ngo barangize rukumbere twarangize tugasigara ruvuga ngo iyo minsi ibiri babaga bayipangiye kurenza iyindi yose bajya kubona ukabona turasigaye bajya kubona ukabona umwotsi uracumba ahantu bavuga ati hari hariyo umuntu inzara niyo yatumaga abantu benshi banapfirega mu kabyaramo bavuga ati reka duteke nta kibazo ariko muri two nta watekerezaga ngo umwotsi nuzamuka baratubona bakabamenya ko hari abakiriho none wakongera wagapanga umunsi wa gatandatu rero habanje uwa kane uwa gatandatu wari finale nyuma y'uwo wa gatandatu jenoside isa n'iyahagaze inkotanyi zari zigeze hafi noneho n'aba basirikare barimo guhunga urumva n'abasirikare b'igihugu cyose bose babaga batsinzwe bagahindukira noneho bakavuga ngo mufate nk'ibihumbi bitatu by'abasirikare mubohereze rukumbere kuko barananiranye mfite data wacu witwa Gafundi nakubwiye ko habagamo intwari nyinshi yego yafashe umuheto n'imyambi yigameza abantu igihumbi ndakeka nk'igihumbi arabarwanira nk'iminsi itatu ntawe ubasha kumutsimbura aravuga ngo hari umugabo witwa Fundi nimwohereza abasirikare bakamukuraho abandi tuzabica babisha ari ukufunde bamwishe urumva rero iyo minsi yiswe izina ku mpamvu ngira ngo hariyo nitaga izina hari nabo bitaga izina nkabyumva ko bise koma bari bazi ko baturangiza turacyarahangaha turacyavuga ntabwo warangiza abantu imana yapanze ko bazabaho ndashishikariza umuntu wese kugura iki gitabo ni igitabo gifite inyuguti nini ku buryo zigisomeka mu buryo bworoshye wabonye ko nagiye nyuzamo n'amaso turi mu kiganiro ni igitabo rwose gifite karakteri nini ku buryo ukirebera ku rukaba wanasoma umuvandimwe arimo avuga ku buryo asomye paje 15 mu kanya gatoya navuze kuri Amazon ko kibonekaho ariko hari n'ahandi ushobora kuba wayarangira abantu mu buryo bworoshye abari hano akenshi ntabwo bagura kuri Amazon ariko abari hanze muri diaspora dufite umubare munini w'abadukurikira bo biroroshye kuba bakigura hari abantu kwitumanaho nzafasha ubushaka gukishaka kuri Facebook Theo Makombe tukaganira ariko abantu bari i Kigali ushobora kujya ku Nkuru Nziza ushobora kujya kuri Caritas ari iguriro kuri ry'ibitabo riri kuri Kigali Heights ngira ngo nibagiwe ukuntu naho bahita ariko Caritas ikirimo muri Caritas ikirimo mazemo igihe no ku Nkuru Nziza ngira ngo Nkuru Nziza na Caritas ni ahantu hazwi cyane abantu bari mu mujyi wa Kigali ikindi dukorana n'abantu benshi batandukanye muri iki gihugu umuntu ushobora gukenera igitabo ushobora kudushakisha Charisma nabo baragifite so abagishaka bose ushobora kushakisha kuri Facebook ukanyandikira Theo Makombe twagufasha ukageraho iki gitabo kiracyari mu Cyongereza munda shakisha uburyo nzayishyira mu Kinyarwanda ubwo bazakigura nabumva icyongereza ariko ndaho ndasenga Imana imfashe gusemura biragora kuko ururimi rw'Ikinyarwanda
hari imvugo ushobora kuvuga ugasanga uyivuze nabi birasaba rero abahanga buryo icyongereza benshi bakwandika mu cyongereza ariko kinyarwanda bisaba ubuhanga yego Teo reka ngushimire by'umwihariko kandi nshimire no arabye ikiganiro nshimire by'umwihariko umuntu warokotse genocide yakorewe abatutsi warebye iki kiganiro nawe akabagiye kongera gufata umwanzuro wo kongera kubaho kandi ukabaho ufite intego nkuko na Teo mwabyumvise ko yamaze igihe kinini nawe yiyumva nk'umuntu utari ku isi ariko igihe kiragera umutima we ururuka arakira hamwe n'ubuyobozi bwiza bw'igihugu nabamuherekeje mu rugendo rwo gukira ibikomere uyu munsi ntago birakira ibikomere bya genocide ntago bijye bikira ntago ndabona umuntu unatanga testimony ukavuge ko ibikomere bya genocide yabikize muzabayeho ku isi nta muntu bikira burundu ngo avuge ngo mvuye ku isi meze neza ntago bishoboka ni urugendo ni gake gake kandi gutya mwandika cyambere mu bitsa amateka icya kabiri harabandi bantu mutinyuye kuvuga ibyababayeho ni ikintu cyiza cyane Teo ndagushimiye ku kiganiro twagiranye kandi komeza utwaze ubeho dadira ukomeza ukomeza nabandi urakoze cyane sago mugisha urakoze nawe Teo